Ese wigeze wibaza aho amagambo "Merry Christmas" yaturutse n'icyo asobanura mu mateka? Muri iki kiganiro turasesengura inkomoko ya Noheli, uko yizihizwaga kera, impamvu bavuga "Merry Christmas" n'uko byahindutse uko imyaka yagiye ishira. Ikiganiro cyuzuye amateka, amatsiko n'ukuri gutangaje. Ntiwibagirwe gukanda subscribe no gusharinga, ubundi ujye no muri comment wandike igitekerezo cyawe. Njye ndi Abu Dhabi Habineza TV, tugiye kugaruka kuri Noheli cyangwa se abantu benshi tuzi nka Merry Christmas, umunsi twizihiza buri mwaka ku ivuka rya Yezu Kristo. Ese Merry Christmas ni ijambo ryoroshye ryo kwifuriza abantu ibyiza gusa, cyangwa rifite amateka maremare atangaje abantu benshi batazi? Uyu munsi tugiye kwinjira mu mateka ya Noheli, dusobanukirwe aho byaturutse, impamvu bavuga Merry Christmas n'uko byagiye bihinduka uko imyaka yagiye ishira. Noheli ni iki? Noheli ni umunsi wizihizwa n'abakirisitu ku isi hose, wizihiza ivuka rya Yezu Kristo. Ariko se Bibiliya ivuga ko Yesu yavukiye ku wa 25 Ukuboza? Igisubizo ni oya. Abashakashatsi bavuga ko iyo tariki yatoranyijwe nyuma hashingiwe ku mico n'imihango ya kera y'Abanyaburayi n'Abaroma, cyane cyane ibirori byizihizaga izuba n'igihe cy'itumba. Inkomoko ya Noheli mu mateka. Mbere y'uko Noheli iba umunsi wa gikristo, Abaroma bizihizaga Saturnalia, umunsi w'ibyishimo, impano n'imyidagaduro. Abanyaburayi bizeraga izuba rishya nyuma y'itumba. Kiliziya yahisemo guhuza ivuka rya Yezu n'ayo matariki kugira ngo yorohereze abantu kwakira imyemerere mishya. Merry Christmas byaturutse he? Ijambo "Merry" mu Cyongereza cya kera ryasobanuraga kwishima, guhumeka neza, kugira umutima wishimye. Naho Christmas ni impine ya Christ's Mass, igitambo cya Kristo. Bivuga ko Merry Christmas ari ukwifuriza umuntu ibyishimo, amahoro n'umugisha mu kwizihiza ivuka rya Kristo. Iri jambo ryatangiye gukoreshwa cyane mu kinyejana cya 16, ariko ryamamaye cyane mu kinyejana cya 19. Charles Dickens n'uruhare rwe. Umwanditsi w'Umwongereza Charles Dickens, mu gitabo cye A Christmas Carol (1843), niwe wagize uruhare runini mu kumenyekanisha Merry Christmas, gufashanya, impuhwe, urukundo. Nyuma y'iki gitabo, Noheli yahindutse umunsi w'umuryango, impano n'ubugiraneza. Noheli uko yizihizwa mu bihugu bitandukanye. Mu Burayi, amatara, indirimbo n'ibirori. Muri Amerika, Santa Claus, impano n'ibyishimo. Muri Afurika, amasengesho, indirimbo no gusangira. Nubwo imico itandukanye, Merry Christmas iba ari ubutumwa bumwe: amahoro n'urukundo. Noheli uyu munsi, iyobokamana cyangwa ubucuruzi? Uyu munsi hari abavuga ko Noheli yahindutse umunsi w'ubucuruzi, impano kurusha igisobanuro cyawo. Ariko hari n'abandi bayibonamo umwanya wo kwibuka urukundo, gufashanya, gufasha abakene, kwiyunga n'abandi. Yes, mu musozo, Merry Christmas si amagambo gusa, ni ubutumwa buvuye mu mateka maremare, bukatwibutsa urukundo, amahoro, kugira neza. Ese wowe Noheli uyifata ute? Njye ndagushimiye wowe wabanye natwe muri iki kiganiro, njye nitwa Abu Dhabi Habineza TV, nizere ko usobanukiwe amateka ya Noheli ndetse n'aho Merry Christmas byavuye n'impamvu yabyo, ndetse umenye byinshi bitandukanye niba wabanye natwe muri iki kiganiro. Ngushimiye rero kubw'urukundo, komeza kubana natwe, ukore subscribe, ufungure inzogera kugira ngo ibiganiro byacu byose bitazajya bigucika, ujye no muri comment wandike igitekerezo cyawe, uko wabonye iki kiganiro ndetse n'ibindi wumva twazagukoreraho ubutaha. Njye ni Abu Dhabi Habineza TV, murakoze.